turabagaragu uri data turabana uri umuremyi turaba waremye uri umwami turabagaragu uri umuremyi turaba waremye uri umwami turabagaragu uri data turabana ukwiye gukuzwa tugaca bugufi ukwiye gukuzwa tugaca bugufi cyubahiro gukomera n'imbaraga n'ibyawe cyubahiro gukomera n'imbaraga n'ibyawe uruwera uruwera isi yose yuzuye icyubahiro cyawe uruwera uruwera isi yose yuzuye icyubahiro cyawe tuzamuye amaboko yacu duhimbaza twibutse imirimo myiza udukorera tuzamuye amaboko yacu duhimbaza twibutse imirimo myiza udukorera uruwera uruwera isi yose yuzuye icyubahiro cyawe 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 Hallelujah. Hallelujah. Reka dusenge. Let us pray. Iyi program ni yo gusenga dusengera ibyifuzo. This is a program of praying for our requests. Abantu bafite ibyo abantu batekereza. People have things that they intended. Dusenge dutangira. Let us pray as we mu mbaraga za Yesu. In the power of Jesus. Cyubahiro cabera. The glory of the saints. Kitare gikomeye. A strong rock. Umwungeri mwiza. A good shepherd. Umwungeri w'amahoro. A shepherd of peace. Imana isumba byose. The Most High God. Imana itanga ubuzima. God give of Imana life. itanga kubaho. God give of Imana igaburira life. abantu. The God that feeds Imana itanga people. ibyishimo. The God that gives joy. Imana itanga kubaho. The God that gives Imana life. ikiza indwara The God zananiranye. heals diseases. Imana itanga akazi. The God that gives Imana job. yubakira abantu amazu. The God that builds houses Imana for ikura people. mu bukene. The God that delivers Imana from itanga poverty. igihugu. The God that gives Imana the itanga country. kubaho. The God that gives Imana life. ibabarira The ibyaha. God that forgives Imana yo sins. kwizerwa. The faithful God. Imana ikomeye. A great God. turakwinginze We mwami
plead to you, kugira ngo God, uyu mwanya that this moment ukora igitangaza. you may do a Buri muntu miracle. wese Let udukurikira everyone who is following afite us, imitwaro, having afite burdens, ibibazo bimugoye, having different problems, afite intambara zo mu difficulties, mutima, having afite amahoro difficulties, make, lacking afite peace, agahinda, having sorrow. abafite ibyishimo bike, Those who ubahe lack ibyishimo joy, give mwami, them joy, God. mu izina rya In the Yesu name of Jesus, ubatabare, may you mu send them. izina rya In the Yesu name of ubahe Jesus, imbaraga, may you give them mu power. izina rya In the Yesu name of ubahe Jesus, ubwenge, give them mu wisdom. izina rya In the Yesu name of Jesus, ubanezeze. please them. Turizera imbaraga We zawe, believe in your power. turizera gukora We kwawe, believe in your work. turizera ubutware We bwawe, believe in your turizera authority. imbaraga We z'umwuka believe wera, in the power of the Holy turizera Spirit. Yesu We muzima. believe in the living Mwami Jesus. data, Father, turagushima, we bless your name. kora umurimo ukomeye. May you do something great. Ubwo tugiye gusengera As we are ibyifuzo, going to pray for requests, turakwinginze data we plead to you, kugira ngo Father, utange umugisha that you may give blessings, n'imbaraga may you give peace, may n'ibyiringiro you give hope. mu izina rya In the Yesu. name of Jesus. Amen. Amen. Imana ishimwe Praise be to God, kandi Imana ibahe umugisha and may God bless kuba you. tugiye kubana muri aka kanya. For we are going to be Abaza together this kudukurikira moment. mwese Those who will muhabwe follow us, may ubutabazi, you receive rescue. muhabwe umugisha n'Imana. May you receive blessings from God. Kadusome Zaburi ya 32 Let us read Psalm 32, umurongo wa 7. verse 7. Zaburi Psalm ibice 32 32, umurongo n'uwa 7. verse 7. Dusome. Ni wowe bwihisho bwanjye, uzandinda amakuba n'ibyago, uzangotesha impundu, zishima agakiza. Amen. Amen. Mu Cyongereza. Psalm 32, verse 7. You are a hiding place for me. You preserve me from trouble. You surround me from shouts of deliverance. Amen. Haleluya. Amen. Ni wowe bwihisho bwanjye, You are a hiding place for me. uzandinda amakuba You will preserve me from trouble. n'ibyago, You will preserve me from trouble. uzangotesha impundu, You will surround me with shouts nzishima agakiza. of deliverance. Amen. Amen. Tugiye gusenga, We are going to pray. iri jambo ryonyine ririmo isengesho rikomeye. There is a great prayer in this verse. Ni wowe bwihisho bwanjye, You are a hiding place for me. ni wowe nihishemo, I take refuge in ni wowe you. rutare, You're the rock. ni wowe ninjiyemo, You're the one that Ni I wewe take refuge in. nicayemo. You're the one that I ni wowe sit in. ntuyemo, You're the one that I ni wowe dwell in. ndaramo, I dwell in ni you, wowe God. uri muri nge, You are in ni me. wowe bwihisho, ni wowe mbaraga, ni wowe couverture, You are my hiding place, my ni shelter, wowe my bwugamo, cover. You are my Ni wewe shelter. rutare. You're the rock. ni wowe ninjiramo. You're the one that I dwell in. Amen. Amen. Iyo ndi muri wowe Mwami, And when I am in you, God, ndatabarwa. I am helped. Iyo ndi muri wowe When Mwami, I'm in you, ndishima. I rejoice. Iyo ndi muri wowe When Mwami, I'm in you, God, habwa ubuzima. I receive Iyo ndi life. muri wowe When Mwami, I'm in you, God, habwa I kunezerwa. receive joy. Iyo ndi muri wowe When I'm in Mwami, you, God, ibitero byose bije all the attacks that hit, ndabitsinda. I overcome Iyo ndi them. muri wowe When I'm Mwami, in you, God, kubera ko niwe bwihisho because bwanjye, you are my ni hiding wowe place. mpungiraho, You're the one that I ni take wowe refuge in. mpungiramo, You're my ni wowe refuge. umpisha, You're the one ni wowe that hides me. undinda, You're the one that ni wowe protects me. umvugira, You're the one ni that wowe advocates for me. unyambika, You ni wowe clothe me. ungaburira, You feed ni wowe umpa me. urubyaro, You give me ni wowe umpa children. You amafaranga, give me money. ni wowe umpa You akazi, give me ni wowe umpa job. You ibitotsi. give me sleep. Haleluya. Amen. Hallelujah. Kugira ngo mbone ibitotsi ni And wowe for me to Mwami, have sleep, you're the one who gives me kugira ngo sleep. ngire apeti ni wowe And you're the Mwami, one who gives me kugira appetite. ngo mbashe kuvuga ni wowe For me Mwami, to be able to speak kugira ngo is by mbashe you, God. kugenda ni wowe And Mwami, I can move because of ni you. wewe bwihisho You bwanjye. are a hiding place for me. Nzagenda mu muyaga I will go through the winds. ukandinda, And you protect nanyura mu me. mazi, When I go through the amazi waters, ntandembane, they do not submerge mu me. mvura nyinshi And in too much rain, ukandinda, you protect mu me. bukene In poverty, ukandinda, you protect mu me. byorezo bikomeye In epidemics, ukandinda. you protect me. Haleluya. Niwe Hallelujah. mutekano wanjye, You are my protection, my security. niwe undinda, niwe uzi You ibinkwiriye. protect me. You know what is right for me.
Imana iziturinda ibitero bitandukanye by'umwanzi. God keeps us from different attacks of the enemy. Intambara umwanzi Satani akugabaho cyangwa se atugabaho, Imana izifata ikazicisha ku ruhande. All the attacks or all the flaming dust that the enemies had, God send them away. Kadusaba Imana imbabazi, Let twibwire us ngo ask for Mwami tubabarire, forgiveness and tell God twibwire ngo forgive us. Data tubabarire, And we are going to tell him, kugira Father, ngo forgive us, uzuturinda, that you may protect kugira ngo us, ibitero nibiza that when attacks come, uzubifata ubiturinde you Mwami. may keep us from that. Twitoze gusaba Let us imbabazi. learn to ask for forgiveness Tekereza to God. I want you to ibintu think bikugoye, about your tekereza ibyaha wakoze difficulties. Think kera, about the sins that you tekereza committed ibyaha in the Satani past. akurega, Think about the tekereza accusations ibintu you have Satani from akurega, them. Think about the sins that tekereza ibyo Satan Satani accuses you. akubwira, Think about what the devil tekereza tells ubwoba you. Satani Think agutera, about the fear that Satan put in your tekereza heart. ko akubwira ngo ugiye kurwara, Imagine that he tells you you're going to tekereza ko suffer akubwira ngo from a ufite ikibazo demon. cya sida, He tells you that you have HIV tekereza ko AIDS. akubwira ngo ufite ikibazo cya He kanseri, tells you that you have tekereza ko cancer. akubwira ngo ugiye kurwara diyabete, You think that he's going to tell you tekereza that ko you have akubwira ngo ufite diabetes. ikibazo You cy'umwijima, think that he's going to tell you that tekereza you ko have a akubwira ngo heart ugiye disease. gupfa. You think that he's going to tell you that you're going to die. Data wera, Holy Father, Imana a ikomeye, great God, uri ubwihisho you bwanjye. are a hiding place for me. Haleluya. Amen. Ni wowe nza ninjiramo You're the one ngatabarwa. that I take refuge in and Ibi get bitero rescued. byose nibiza, All the attacks, when they ndahungira ku come, Mana, I take refuge in ndahungira God. kuri I Yesu, take refuge in ndahungira Jesus. ku I take Mwami, refuge in the kandi Lord. arandinda, And He protects me. arantabara. He saves me. Saba Imana imbabazi, Ask for forgiveness to katubwire God. Imana ngo Mwami Let us tell God, God, tubabarire forgive us. amafuti yacu, Forgive us for our ibyaha wrongdoing. byose Forgive us twakoze, for all the sins that we imyitwarire mibi, committed. Forgive us for our ibyo bad tureba bitari conduct. byiza, Forgive us for our ibyo bad dutekereza bitari intentions. byiza, Forgive us for our ibyo bad tuvuga thoughts. bitari byiza. Forgive us for the Tubabarire wrong words. Mwami, Forgive us, God. tubabarire Data, Forgive us, Father. imbabazi zawe Mwami, Your forgiveness, babarira God. Mwami, Forgive me, God. babarira Data, Forgive me, Father. babarira Mwami, Forgive me, Lord. babarira Mwami, Forgive me, Father. babarira Data, Forgive me, Lord. babarira ubwoko Forgive bwacu, you, our babarira people. igihugu cyacu, Forgive our nation. babarira Mwami, Forgive, Lord. turasaba imbabazi We ask Mwami, for forgiveness, tubabarire God. Mwami, Forgive us, dore aba God. barwayi They are bafite sick ibyaha people. byinshi, They have so many bafite sins. imivumo, They have bafite curses. imiziro, They have bacumuye, abomination. They committed baramye abominations. ibigirwamana. They are Turaje idolaters. Mwami, We have come in your kugira ngo presence bababarire, that you may forgive batabare them, Mwami, that you may save them, bakureho umuvumo, that you may bakureho deliver them from ikarande, curse, you may deliver bakureho them izi from imbaraga generational curse, z'umwanzi, you may deliver them bakureho from the umwuka power of mubi, the enemy, bakureho deliver them from the urupfu, evil spirit, mu deliver them izina from rya death, Yesu. in the name of Jesus. Data wera, Holy Father, tugirire neza, may you show your kindness tugirire to imbabazi us. Mwami, May you show mercy. tubabarire May Mwami, you forgive us, babarira God. Mwami, May you forgive, dore God. ibyaha These are sins by'ababyeyi banjye, of our dore parents. ibyaha They are sins ababyeyi banje bakoze, that my parents ubababarire Mwami, committed. Forgive them, God. wirengagize May you amafuti overlook yabo, all their bad gukora mistakes. ibyaha kwabo, They are sins. basabiye imbabazi, I pray that you kugira may ngo forgive batabare them, that you may Mwami, save them, God. basabiye I imbabazi, pray that you may kugira forgive ngo them, bababarire that you may Mwami, basabiye spare them. imbabazi. I pray that you may forgive them. Ndabizi Data, I know, Father, kubera ko twacumuye, because we transgressed, twakoze ibyangwa we nawe, committed what is twagiye detestable kure to you, yawe, we went far from twakoze you, ibyo tudakunda, we committed what you twakoze don't ibyo like, udashima, we committed what you turabo don't gupfa, like, what you turabo like, kwicwa, we are condemned, turabo we kurimbuka, deserve ariko condemnation. Mwami, But nzi Father, kuri I know umunyembabazi, that you're merciful. mbabarira Mwami, Forgive, Lord. mbabarira Mwami, Forgive me, Lord. mbabarira bene wacu, Forgive our mbabarira kinsmen. ababyeyi banjye Forgive our Mwami, parents. mbabarira abana bacu, Forgive our children. Mwami imbabazi. Lord, forgiveness. Mana ndagushimiye Lord, I bless your name, ko tubabariye, for you have forgiven us. none Now, tuzanye ibyifuzo, we are presenting you requests. dore umuntu urwaye, There is a sick person. wowe urwaye impyiko, You who have a sickness in kidneys, akira gukira receive healing mu izina rya in the Yesu. name of Jesus. Wowe urwaye impyiko, You have a sickness akira in your gukira kidneys, receive mu izina healing rya Yesu. in the name of Jesus. Nawe urwaye mu kirenge, You have a problem in your tooth. akira gukira You have a problem mu in your izina rya foot, Yesu. receive healing in the name of Jesus. wowe ufite kanseri, You have cancer, akira gukira receive healing mu izina rya Yesu. in the name of Jesus. wowe urwaye kanseri, You have cancer, akira gukira receive healing mu izina rya Yesu. in the name of Jesus. wowe ufite ikibazo You cy'umutima, have a problem of heart disease, fata amazi take water. iminsi 3, You drink water for 3 buri days. gitondo uzaza ufata ikirahure You'll cy'amazi, be drinking a glass of water every guhera morning. ejo Starting from tomorrow,
uzabikore mu minsi 3. And you do it in 3 days. Igihe uzatangirira uzafata iminsi 3. The day on which you start, you 6 mu continue for. gitondo You do it in the morning n'indi 6 y'ikindi gitondo, at 6 a.m. and at ku 6 munsi wa p.m. gatatu 6 mu gitondo, and on the third day 6 a.m. ahasigaye wakire gukira and you receive healing mu izina rya Yesu. in the name of Jesus. Wowe ufite ikibazo cy'amaso, You have a problem of vision of akira sight. gukira Receive mu healing izina rya in the Yesu. name of Jesus. Akira gukira Receive mu healing izina rya in the name Yesu. of Jesus. Amen. Amen. Wowe ufite ikibazo cy'urubyaro, uri ingumba, You have a problem of barrenness mugeze igihe mwarifuje kubyara mwarabibuze. and you have been working with that desire of having children but you don't have. Izere Yesu. Believe in Jesus. Akira gukira, Receive healing. mwakira urubyaro Receive children mu izina rya Yesu. in the name of Jesus. Mwe mukeneye urubyaro, You who need children, kadusengere icyayi cya mukaru. let us pray for black tea. Muzafata mukaru You drink black tea igihe cy'amezi 5, for 5 months. buri kwezi muzaza mufata mukaru rimwe gusa. Every month you be drinking black tea once. Muzabikora 5 mu mezi 5. And you will do it 5 times in 5 months. Data ndagushima, Lord, I bless your name. aba bana bawe bahora ubyara May you give children to these people. n'ingumba. They are barren. None dukoze deliverance, dusengeye icyayi And now we did deliverance Chamukaru, praying for black kiba tea. umuti, Let it be their bazabona medication urubyaro, that they may have bazamenye kuri children. Imana That ivuga they may know that you God that kandi Imana speaks ikoresha and ibintu the God that uses bitandukanye. different things. Ndagushimiye ko iki cyayi kibaye I bless umuti, your name because this tea aba has bantu become bakazabyara, medication and these people are going to bakazamamaza give inkuru birth. za They are going to Yesu proclaim the good mu news of izina rya Jesus Yesu. in the name of Jesus. Amen. Amen. Wowe ufite inzozi mbi, You have nightmares. urota nabi, You have nightmares. reka twirukane imyuka mibi Let us iteza drive out kurota nabi. These evil Izi spirits that mbaraga cause the z'abadayimoni nightmares. turazihagaritse We stop these mu power izina rya demons Yesu. in the name of Uyu Jesus. mwambaro mubi These bad inzozi mbi garments, the nightmares, turazimuye we drive them mu izina out rya Yesu. in the name of Jesus. Ndagushimiye I Kristo bless your name, ko abana Christ, bawe wahaye for you kurota have neza given good dreams to your children mu izina rya in the Kristo. name of Christ. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha, May the Lord bless you. Imana May ibanezeze, the Lord please you. Imana ibagure, May the Lord enlarge mutere your imbere, territories. Be mukunda prosperous. Imana, Love God. muramye Imana. Worship God. Abantu bafite ibindi byifuzo bitandukanye, And people have different requests. nagira Other ngo different wizere, requests. Believe. izere Believe. icyifuzo ufite nawe And your kikugoye request, ntavuzeho, the hard requests you have that I did reba not ko talk Yesu about. ari umwami, Know that Jesus is the Lord. gitekerezeho. Think about it. Mana ndagushimiye, Lord, I bless your name. uyu mwana wawe Your child. ibi byifuzo afite These requests that they bigoye have umutima we, that are hurt bituma their hearts adasinzira, and they don't sleep. bituma atishima, They are not happy. muhe igisubizo, Give them the solution. mutabare Save mu them izina rya Yesu. in the name of Jesus. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha, May God bless Imana you. niyo bwihisho bwacu, God is a hiding place for Imana niyo us. gitare, God is a rock. Imana niyo buhungiro, God is our Imana niyo refuge. gisubizo, God is a solution. Imana niyo itanga umuti God gives w'ibintu solution byose of all things dukeneye. that we need. Imana ibashigikire May God support kandi you. dukunda Imana, May we love God. twirinde ibyaha, May we turn away from turwanye evil. icyaha, Resist evil. tuve mu byaha, Turn away from twihane evil. ibyaha, Repent sins. kiranukira Imana, Be righteous to tubane God. n'abantu bose amahoro, And live peacefully with all. twitoze gukunda Imana, Train ourselves to kuyikorera. love God and serve Him. toze gukorera Imana mu rugo Train rwawe, yourself to serve God in your mu itorero family, ryawe, in your mu church, gihugu cyawe. in your country. Uza watura ibyiza Confess positive kandi ugire words umutima wagutse, and be big-hearted urukundo. of love. Imana Having love, izagushigikira the Lord will support kubera ko you uzaba ukunda abandi, because you be loving nawe others, Imana and the izagukunda Lord will love mu you izina rya in the Yesu. name of Jesus. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha. God bless you.